Meze fresh. Yeah. Man. Ndabizi wowe wumvise abana bavuye hano uburyo batyaye. Yeah. Amazina yawe ninde? Ayo niyandikishije. Wowe vuga amazina yawe. Nitwa Coinsina. Coinsina. Oya amazina ye dushaka amazina. Hirwa John. Ariko iryo waruvuze ni Coinsina. Ni iry'ubuhanzi. Yeah. Ufite YouTube channel? Yeah. Hano turi gutanga subscribe ariko telefone yanjye rero nubwo ndi kubivuga ngo abandi babikore nanjye simbikore. Afrobeat. Ubimazemo igihe kingana gute? Ndakeka igihe natangiriye kwa umwaka. Hari abantu twigeze kuganira kera nkiri mutoya bajya bambaza ikintu najya kubasubiza nkavuga ndakeka ikintu barambwiye bati rekeraho kuvuga ibintu utizeye neza kuko byazakugiraho ingaruka. So rero nawe utubwire ibyo wizeye, ibyo gukeka byazatuma imbere bitagenda neza. Anyway, it's okay, waduhereza tukumva. Many times you mfite faranga mba ndi Superman, barandeba bagashega mba ndi kugashine, baratwenga gusaba nawe niko bayarya, baranshimagiza nkasengera ndetse nkanakubitwa, ubu nize kugenda slowly, kambatizwe nka dolly, urungano rwansize fali. So baby no, namenye ubwenge ubu naganye sako. Uri umuhanga man. Banda. Kevin Banda. Yeah. Dale, moi je t'aime salé, don't wanna leave you right now, I'm a little voila. Ari gihemba numvirare, imagine utari butaye, byemere sinazuyaza, nubwo mba ngutinya sana, umutima wanjye urakwemera forward. Yeah. Yeah. I know. Okay. Man, iriya ndirimbo ya mbere warayikoze muri studio? Iriya ndirimbo ya mbere ni yawe cyangwa ni yanjye? Niyo warayikoze muri studio? Miyanda yifite ndo yafite beat ntabwo ndajya kuri recording. Beat ni ndo wayikoze? Money. Money ninde? Manana Didi. Didi. Manana? Yeah. Man. Sinzi kiri kubura rero kugira ngo yiduhereze kubera ko iriya ndirimbo ni nziza cyane ariko nuyirangiza tuzavugane ku bijyanye na video. Sibyo? Yango nanjye na yes nayimuhaye kare. Thank you.